Twongeye kubaha ikaze bakunzi ba Torotoro, akaba ari urubuga runyura kuri YouTube, ndetse iyo Torotoro ikaba ifite na website ariyo www.torotoro.rw. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ikawa ariko idasanzwe. Ikawa idasanzwe kubera yuko ivangiyemo ibindi bintu bitatu. Ngo harimo ikawa, harimo proteine y'amata, harimo ikimera cyitwa Ganoderma, harimo ndetse n'isukari. Urumva ni ibintu bine bivangiyemo. Yera muri kumwe ni niyo yita Jonathan. Mu by'ukuri rero hari igihe ushobora kuba uri umukozi isanzwe ukora muri ofisi, ushobora kuba ukorera mu murima uri umuhinzi, tuvuge cyane cyane nk'abo duhura nabo twita opereta, babandi batwara zino mashini nyine za torotoro cyangwa se tractors. Ushobora kuba uri umwe muri abo ngabo, ushobora kuba uri umunyeshuri, ushobora kuba uri umwarimu. Ibyo byiciro byose rero mukeneye iyi kawa. Mushobora kwibaza muti kuki umuntu akeneye iki kinyobwa kibarizwa mu nyunganiramirire, birumvikana isukura umubiri ndetse ivanamo n'ubumara. Bivuze ngo akamaro niko ngiye kuvugaho kugira ngo nawe uyumvire impamvu koko gikeneye. Bivuze ngo akambere irinda gufuruta. Bivuze ngo hari imisemburo ibi bitera. Ubwo rero icyo gihe iyi ntuza iki kinyobwa rwose ikawa ivangiye irabirinda, ituma imisokoro y'amagufa yacu ikora neza. Bivuze ngo murabizi ko umubiri w'umuntu nyine aba arimo imisokoro. Iyo ngiyo rero nyine bitewe na kino kinyobwa cyangwa se nyine nyunganiramirire, bivuze ngo ikora neza cyane. Bivuze ngo utunyangingo tw'amaraso, sibyo, ituma nanone amaraso atavura mu mitsi. Bivuze ngo abantu rwose bashobora kugira icyo kibazo iyi kawa ivangiye irabafasha cyane. Ikindi wenda muri ino minsi abantu bari kugenda babona ni uko abantu hari benshi bari kugenda bagira isukari nyinshi mu maraso yabo. Inyunganiramirire rero irabigabanya. Bivuze ngo hari indwara ziterwa n'amavirusi igira gute igenda irinda. Ikindi ni uko ituma urwungano ngogozi ndetse n'umutima bikora neza. Sengo rwose wifatira kuri no kawa yawe nyine ivangiye nino ntuza na kino kimera cyitwa Ganoderma, bivangiye n'isukari, bivangiye nanone n'iriya proteine y'amata, ivuze ngo bituma nyine umutima wawe n'urwungano ngogozi bikora neza cyane. Igabanya za acide nyinshi iyo zabaye nyinshi mu mubiri. Ituma nanone agasabo k'imisemburo ntangarwa bw'umubiri gakora neza cyane, bityo ikaturinda virusi z'umwijima n'izindi. Ituma umubiri wacu ukora abasirikare bakerewe nyine babandi baturinda za ndwara zishobora kugira gute kutwataka. Bivuze ngo za zindi zituruka kuri za mikorobe n'iki byose. Bivuze ngo ikindi gikomeye cyane, iturinda uburwayi bw'impyiko. Icyanyuma rero wenda kinameze neza cyane ni uko ituma uruhu rwacu rumera neza. Bivuze ngo rero rwose kuba wakoresha kino kinyobwa buri gitondo uko ugiye muri iyo mirimo yawe, yawe uko ubyutse nyine ukagikoresha ukakinywa, urumva ko ni byinshi igenda ikurinda. Mwumvise indwara nyinshi zigiye zitandukanye, murumva ko kirakenewe cyane. Kirakenewe kandi buriya kiba kiri no ku giciro gitoya. Urumva ubuze ngo ushatse wampamagara kuri zino nimero ziri hasi ahangaha muri kubona, hanyuma kikaba cyanakugeraho mu buryo bworoshye. Ushobora kwibaza rero uti ubundi gitegurwa gute? Kwibaza wenda ko ari ibintu bikomeye cyane, nk'ahanya gifunze mu ntuza mu dupaki ni twiza nyine, birumvikana packaging bimeze neza cyane. Bivuze ngo kugitegura rero biroroshye. Wowe shyushya amazi, shyushye rwose agende abiri kuri za degere zacu 100 nk'uko tubizi, hanyuma
uyashyire mu itasi ufata agashashi kawe kamwe ugafundure uhite usukamo ukoroge ibintu biroroshye cyane biroroshye ukoroge nurangiza uryoherwe nino kawa ivanzemo amata ivanzemo isukari ivanzemo ganoderma ganoderma wenda tuyirebye neza kuko wenda ibindi byo dusanzwe tubiza ariko ganoderma mubirebye ibarizwa mu bintu bita amantuza ibihumyo cyane cyane ni ndetse nkuko tubikesha urubuga rwa Wikipedia ni gihingo cyaza ni ikimera abanyazi ya cyane cyane bakunda gukoresha mu buvuzi bwawo bivuze ngo rero urumva ko nacyo kivangiyemo kandi kindi nuko ku kintu kitwa uruhu nyine urumva ko cyo kirebaho neza cyane ubwo ganoderma muri rusange cyangwa se muri makene izo nibyo ngibyo gusa species zazo cyangwa se amavariety yayo agira kuri 80 ubwo ushaka ugishaka amakuru ahambaye nyine wakoresha internet nyine kugugoringa nyine niko tubyita mu Kinyarwanda hanyuma ukayibona ariko urumva ko ni uruvange rw'ibintu bine bivuze ngo rero ndabashimiye kwa mwakurikiranye ikintu z'inyunganira mirire ariko wenda ngarutse inyuma ho gatoya ibi byose bizanywa na company yitwa Dyna Farm ikorera mu Rwanda ariko mu byukuri turuka muri Malaysia ariko mu Rwanda naho urumva ihafite amashami ngo rero ibatuzaniye zina nyunganira mirire ndetse izana n'amafumbire ya DIA Agro yivuze ngo ayo yose tuzagenda nyine tuyarebaho hanyuma tuyagireho ubumenyi buhagije murakoze cyane rero mwakoze kubana nanjye ubwo mwibuke gukora subscribe kuri YouTube channel yanjye hanyuma mu busure na niriya website www.toro.ra na wa ngo tuzasubire ubutaha.